Yes, kaze na none bantu banje cyane cyane we wakoze subscribe kuri Infinite Omega Media. Ndagushimiye cyane na utari wabikora gira fast gira vuba vuba. Eh bana tubisoze. Bo uyu munsi rero nta wundi muri kumwe ni ABC. ABC wa muhungu wanyu ntare bakomera ni kuri birenge ariko sindi nyina nabizi kandi nkeneye kumenya byinshi. So today nayindi mo nitambukira gutya. Eh bana mura n'umujama afite impano kabisa ni umunyempano mu banyempano babaho nanjye namubonye ndavuga nti umuntu ni umunyempano reka musure ndebe ibyo ari byo arahana bayiyugamiye akazuba gutya ndavuga nti reka musure ndebe ibintu bye uko bimeze namwe mumbwire koko ni umuntu ugiye gukora iki kiganiro niba koko uyu mwana afite impano bro umeze neza ane fresh mon amazina yawe witwa nde musaza neza ariko nge banyita Andrew cyangwa se Fred Freddy. Yeah. Freddy Andrew ugira Kristo niriye ipagani niriye. Ni Kristo. Eh. Freddy Andrew. Ngira ngo ndu mu Kristo. Yeah, nani nibagiwe kubabwira kuri kamera ndi kumwe na Brando Messier. Na warajya dufasha tubwire ibyo hari byo. Nge ndu mu Kristo. Ndu mu Kristo gaki cyane. Uyu mugabo ukurikije ibye atubwiye ambwiye ko Andrew. Nge nitwa Andrew cyangwa se Fred. Cyangwa se Fred. Yeah. Na amazina abiri yawe. Ari kundanga mu Just like this. Iyi ni karamu yabikoze? Ni karamu yo. Cameraman mfasha nyamuneka. Nyamuneka ture iyi ni biki bikora? Iyi ni biki. Nese konzi ko abantu bashushanya. Bajya bashushanya bongera basiba. Nzi ko bakoreshaga crayo ugasimisha gome. Wowe iyo bipfuye siba gute? Ya njewe nyine bitewe no kunkoresha ikaramu urukumva. Ndetse nyine tundumuha nagaruva ngo ni ibintu nkora wenda ari kuvuga ngo ni ugukina ni ibintu mbese nzi neza. Ku buryo nyine ngiye mvuze ngo nange igishushanyo nge ntabwo nyangira ikosa ryo kwica igishushanyo bibaho nge ntabwo nyine ikishushanyo bivuze ngo iyo natangiye igishushanyo cyanjye nge ngafata ikaramu yanjye ngo ati nagiye nta kosa riba rigomba kuzamo ikosa ni rya ba bana bakiga bandi do nizi artwork urabibona ni nayo ni ikaramu byose gutyo tu iyi ni bizi zose ni bike zose ni bike ngira ngo uyu nguyu we baba banashona baramuzi cyane bamwita bobni umurigend so mfite n'indi boro noneho hano mfite indi boro hano ibintu byinshi cyane byose ni iby'amakaramu ukoresha iyi ni ikaramu nkoresha nimba mukunda kureba ibintu by'amamuvi cyangwa se ibintu by'umuziki umuji mushobora kuba mumuzi bamwita Bahati Bahati Makacha ya aguzi ko ariwe nareba ko umuntu basa abantu bazi kwitegereza umuntu basa nkareba nkabona ntabwo ndi kubimenya neza ariko Bahati ndamuzi ngamba ndi gukora hano uko nyine kamera byagorana ko ifata kino gice kiri hano so gusa nyine tu ngewe ni ibintu nkora tu nkoresheje ikaramu nta kindi kintu nkoresha nge mfata ikaramu yanjye nkareba ifoto gutya ndese habamirihe banga ukoresha kugira ngo ushushanye nta gusiba nta kosa nta kintu na kimwe kiza nibyo bita ubuhanga nyine nibyo bita ubuhanga nyine ngewe iyo mvuze ngo nange igishushanyo namaze kumenyera ku buryo ukumva kubera ko mba nzi ko n'inkora ikosa ntari bubashe gusiba ubwo nyine ntagomba ngomba gukora iryo kosa ibyo nta kosa rigomba kuza ntabwo ngomba gukora ikosa nese ibi bintu ubu nanjye nabyiga nkabikora ingibi se oya uziga ibindi oya mbaye mbona bikunze se ko nabikunze nyine ibi ngibi yego ushobora kubyiga ukabimenya ariko ntabwo wabimenya nk'uko wenda njye nabikora ushobora kuba wakwiga pencil nyine crayo tu abakoresha crayo bira wabyiga kuko nyine hari ama system ugomba gushobora gufata mu mutwe akagufasha ukaba washushanya ikintu kandi kikavamo ukaba washushanya isura y'umuntu ikavamo ariko ukoresheje pencil nayo ibyo kuva gukoresha ikaramu lazima nyine bibe ari ibintu bikuva muri wowe ndani talent tu
nurese nk'ubu tuvuge wenda urugero nubwo iki ngiki ntazi cyari cyo yawo no umwana nawe uri kubibona ko asanga ari umwana nyine uyu ni umwana kurira to eh uri mu bigoma ari kurira yifubitse ikintu kigisumu ku kigisumu nk'ubu ngubu tuvuge iyi foto n'urugero iyi yagufasha igihe kingana iki kugira ngo imere gutya ibifite ino design iyo ngiyo ni 2 days iminsi ibiri iminsi ibiri kuva mu gitondo guhera nimugoroba ukora cyangwa n'amasaha runaka fata nk'udusaha wenda nka 7 ejo nkafata 7 ubwo rukumva ni mu masaha 14 aba ndayisoje amasaha nk'10 nangaya gutyo umbabarire rero dore nagusanze mu kazi kawe gusa nyine ntago nari kugenda kuko mba ndi kumwe n'umuhungu wanjye turimo twitemberera imihanda twishakira impano zagiye ziri aho ngaho zitagurumana ngo zake cyane ariko sikeneye kuzamuka si byo wihangane kabisa rero ngo uhate ibibazo kugira ngo nsobanurire neza ntago nari nakumenya neza n'ubu ntago nari nanyurwa ibi bintu warabyize wabyize mu ishuri cyangwa ni impano yawe wisanganiwe iri aho ngaho rero izi staff njye ntabwo nigeze niga gushushanya nta shuri nigeze ngeramo byigisha gushushanya ibi ni ibintu nyine tunavutse nzi ni ibintu nyine navutse nisangamo then uko ngenda nkura ari nako ngenda mbikuza akaba ari nayo mpamvu ubona nyine ngeze kuri n'urwego ntabwo ari gutya natangiye wabitangira umwana nabitangiye ndi umwana mfite imyaka ingahe namenye ubwenge mbikora ubikora nyine ari ibintu byawe nabyawe ndi bavuga ngo byo gukina iby'abana bakunda kwita ngo ubutoto njye kwakunda abandi bari mu butoto nabaga ndi kwikora utu design aho ngaho nabaga uri kwishushanyiriza kungenda nkura bikagenda nabyo bikora nyine tu kungenda mbikora cyane bigakura tu rero nyine experience numva ukuntu ukoresha ikaramu ugafotora umuntu ubungubu iyi si ifoto wometse wahangaha mani ukayidekarira aba ari ikaramu nyine bigaragara cyane bigaragara nyine tu iyi si ifoto wometseho ikaramu kandi y'ubururu itavangije ntabwo ndimo byumva n'abadukurikiye batubwire nyamuneka ibintu ngiye ntabwo ndimo byumva neza ukuntu umuntu akoresha ikaramu akamera nk'umuntu wafotoye ntasibe ntagire gute wundi tuzi ko mu ishuri batubwira ngo mushushanye waba ufite akagome n'agakereyo hafi aho ngaho ushushanya usiba bipfa usiba bipfa usiba ukoresha irihe banga n'ubu ntabwo hari ikintu uri kumpisha ukoresha irihe banga ku buryo ikintu cyiza uko kimeze cyiza uko ugishaka kandi udasibye utakoze ikosa wambwiye ngo nta kosa riba ririmo so rero hari ibintu ku isi nyine biba bitangaje tu just like nk'ibi ngibi wenda by'ibishushanyo biba bigoye nyine kubona ibintu tuzi bikora amafoto ni za printa ukubita muri printa ukayisohora ikaza ari ifoto ariko nyine abantu tuba twaravutse bitandukanye rero hari abantu usanga baravukanye ikintu bita ubugeni ubugeni rero ni ibintu nyine ukoresha intoki zawe ukaba warema ikintu wenda ukaba ufite mbese umwihariko ikintu kitakorwa nk'abandi kitarakorwa n'abandi cyangwa se cyakozwe nabo ariko nabo ari ibintu nyine bibavuyemo mbese ubugeni ni ikintu kituvamo umwindani rero n'ibi ngibi gutya is my unique mbese ni ibintu nyine tu ndimo gutyo ntago nta muntu wabinyigishije ngiye binzamo gutyo tunakora byakubitamo wenda ko n'urukundo rw'uko mbikunda ibyo bikamotiva kuba nakora ibirenze ibyo nakoraga ari nako ngenda nzamuka tu day by day ubu nanjye wanshushanya ukomeze ishusho ngiye ikintu cyose cyitwa ishusho niyo wafata amazi ukayashyira mu base ukajya hariya bakagukubita ifoto uri no gusuka amandi ufashe ijaga uri gusuka amandi ukamereza iyo foto ati yikore njye n'ikaramu yanjye nayashushanya umuntu wese uri bukireho akavuga ati ara ni amazi kabisa ntabwo ari ukuvuga ngo ni abantu gusa ni na natire n'ibyatsi mbese ngewe tu yaba amazu inyamaswa amashamba ibiki byose byose gipfa kuba ari ishusho ikintu cyose cyitwa ishusho ariko tunavuga ni ukomeza n'akazi kawe ntaza kukwicira iminota wasanga uba wanayibaze nabirenze none hano ndimo ndabona igishushanyo sinzi niba kameramani hari ukuntu yabigenza tukakibona neza ariko sinzi ko byadukundira kuko ntabwo kiragaragara neza ngo tumenye ishusho ngo ni iki hano uri gushushanya iki
ndabona ari umuntu nyine nk'ibisanzwe asha nyine tunguko rukubibona nta muntu se uruko nabajya gusa nubwo nashanyije amaso gusa kubera nyine ibintu mba nikoreye ari ukuntu reba amaso gatumenye umuntu wariwe kandi kubona amaso ari muri filme yatungutse inyuma wagira ngo yatungutse inyuma ariko ntago nyine ni umuntu ako ntago ari abo umuntu neza amazuru ntarajyaho neza ngombe nabasha gusobanukirwa ngombe cyane ko nibintu umuntu abatakoze utapfa no guhita ubimenya nabonye cameraman wawe ari niti rero ari uko nubwo ashora ko yabyarangije urukumva kagaragaraho gatonyo urukumva so umuntu uri bwifuze kukireba fresh ndacyagikora gusa nago uwo kiri hano mu mwanya ushobora kugenda cyangwa se usa nyine umuntu uri kukireba ubu ngubu kaba ari kukireba akagira amatsiko yo kuzamenya ngo kizarangira gute cyangwa se kizaba kimeze gute cyangwa se uwo muntu ari gukora ninde kugira nyine azarebe pk full iri full nyine yarangiye fresh ni umunyamahanga n'umunyarwanda ni umunyarwanda akumva umuntu bizamutera amatsiko ajye kuri IG yanjye ajye kuri IG yanjye uko yitwa nitwa Andrew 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 ukongeraho at ugashiraho umunani cyasi nuna ushiraho upfa kwandika Andrew shiramo akanya at ufite n'ibindi bikorwa byinshi noneho bitari ibindi kubona ahangaha at wo kunkora byinshi tujye nkora byinshi ndi n'umuririmbyi usibye ko nyine nyiri ufite indirimbo ubungubu yamba mfite ubuntu nyine mba narikoreye nyine tugara ukuntu nyine nikata mu banga rikomeye cyane bivuga ngo urikanye impano dutinze ibintu by'impano byose bigutegera brother nyine ngiye ikintu cyose kiswe ngo nitala wende iyo bavuze wenda halitala nyine tu ikintu kiswe ngo wenda ni arts n'ubugeni byose ngiye njya mbyisanga moto niko navutse okay ndikwibaza burana niyo mpamvu ndi gukubagana cyane kera ndi umwana narajyaga nanakubagana irate ikora iki mu umuntu ugiye kumushushanya umushyiraho irate kandi nta muntu uba ugororotse nk'irate irate ikora iki Imana nyine tu izi boro ikintu mfashe no boro iboro mfasha kumenya uburyo ndi buvuga ati wenda ngiye gukora igishushanyo imfasha kongera ingano y'igishushanyo ndetse ikanamfasha kuba nagira ute namenya ngo urupapuro ndakoresha urupapuro rungana ute ruhure n'ingano nshaka igishushanyo ndetse bize no kuringanira fresh bize kuringanira fresh nta kosa ryaje biragoye kuba umuntu atari umushushanyi ngo ahita yumva ibi bintu ni ibintu bigoye cyane ariko tugakegake tugenda kumva ukuntu irate yajya ku muntu ubuse atera ubwo nyemba izi nta zindi mbuga nkoranyambaga ukoresha se ni IG gusa oya nkoresha na TikTok nayo ni Andrew at cyangwa se Andrew M at noneho rero ikindi kibazo na WhatsApp nakibaza kudana nimero yawe gusa nyine ikindi kintu boro nyine nagara kuva ngo zino pike nkora wenda ngo nizo mba nahisemo gutya ya n'undi muntu wese wakwifuza boro nkingi ikaza ari isura ye ikaza ari ishusho ye nawe wabimukorera none urugero wenda nkanjye nshaka kunshushanya wenda nk'ifoto imeze nk'iyi ngiyi sibyo ujya unashyira no mu makadiresi cyane ku rumpapuro nshyira no mu makadiresi utungutu nuko aba ari utu porodagiti nabaye nshyize ku ruhande mba narakoze nk'imyitozo ntamurika murebe aka kantu nanjye kanyishe rwose kankumye pe niko igishushanyo cy'umuntu kwa ni ifoto ngufi nk'iyi ngiyi wambwiye ko igutwara amasaha wenda icumi nangahe gutyo sibyo ariko se nk'umuntu aje kuyiguhereza ngo uyishushanye ngo mukorere uramufotora cyangwa niwe uguha ifoto ya ameriza wenda akaza nimba ari nka fone ye nkacuzinga cyangwa se agareba ifoto akunda deni akambwira ati nkorere ingi wenda ifoto nkunda nzayishyire wenda nzayimanike nko mu nzu ubu nyine ngiye tunayimukorera ubwo turavugana nyine umuca nk'angahe ni urugero wenda ibyo ngibyo tubivugira inibogisi ntabwo oya wambwira kuko nagerega nshaka hari n'igihe nshaka kuva hano wenda nanagusigiye agakomande hari igihe nabanze ngo biri bugende neza ukumva zino sitafu uri kureba iyi boro ukuntu ingana uri kureba ukuntu iyi ingana wabonye kureba ukuntu yayindi yamakaca yari ingana urabona ko ari ibintu bitagize ute rero ku ifoto igenda iba nini birumvikana n'igiciro kigira gite kiyongera kumva
rero iyi bolo nk'iyi ngiyi ngo wayifata imeze nk'iyi nk'iyi ubundi wayinkorera kuranga ubwira ubundi ngiyi ishyirwa muri kadire ariko kubera ko wenda iyi ngiyi ukuntu imeze naguca nka senkani ubungiyo kadire kadire ni nk'ibihumbi cumi na bitanu ubwo ni sosuwanti kombye sosuwanti senke mwana ko numva amafaranga uyafite ba imana nyine tu rega bino iboro bibamo imvune ngira ngo namwe muri kubibona nimba mfashe nimba mfashe ikaramu gutya ikintu ntari nabasha kumva sibyo ni ikaramu ku buryo ukoresha ikaramu so ni kamubwiye nk'uku nguku nimba mfashe ikaramu gutya nkirirwa nunamye gutya mpaka nimugoroba just namwe murabyumva n'umugongo ubigenderamo urukumva nyine tu biravuna bya danje biravuna kabisa wambwiye ngo ngiye kubyiga sinabishobora kandi ntabwo kandi nubwo nta nubwo ndi umushinwa ngo wenda ngo nakubwira ngo urampa makeya ngo ukorere igishushanyo gihwanye nayo urumva ngo ngushushanye nabi kubera ko ngiye mpacaga gukora igishushanyo nkagikora neza kibi cya make kibi cya menshi nkagikora neza kugira ngo na experience n'ubuhanga mfitemo ngire n'utuntu ngenda nunguka uko ngenda nkora nzazamuka ariko ngize nkakora nk'abashinwa nkazajya mvuga ati uyu nguyu kubera aya make ndamushushanya abe we ariko simukore nshyiremo ubuhanga bwanjye bwose ntabwo muri njye nazamuka ushobora kuzamuka nyine bisanzwe ibiceri bikaboneka ariko ngiye nyine turabona nazamuka ahantu usanze uracyari umuntu uri hasi yewe imana ntabwo nyine ntabwo ndi ku rwego ntabwo twavuga ngo wenda ngo ndi hejuru cyangwa se ndi hasi ndacyari mu rugendo mwana ndacyari mu rugendo ndacyari mu rugendo ibintu utize kandi urabizi urugendo ntabwo rujya rupfa kurangira ibintu utize urumva ibintu ukoresha ikaramu ibi bintu urimo urampisha rwose ntabwo ndi kubyemera neza ntabwo ndi kwemera ukuntu waba waravukanye iyo mpano yego koko abantu bavukana impano urumva ariko ngo ubinonosore gutya ushobora kuba ahantu waciye rwose ntabwo waciye ku nyundo buriya ku nyundo nyine ntabwo nagize chance yo kujyayo tu nakoze mbyifuza ariko ntabwo nagize chance yo kujyayo kubera tu live mbwiye ko utarazamuka cyangwa se utaragera kure aho wifuza ubu nk'abantu bagukurikiye bari kukureba niki kintu wabasaba wenda nk'umuntu ukubonye ikintu wamusaba se cyangwa se icyifuzo cyawe muri ibi bintu byawe ukora ikintu nababwira tu ikintu nababwira ibiboro ni byiza kandi ngira ngo barabizi nta muntu ku isi utadakunda ubugeni yego hari abantu ubushobozi burarutanwa ku buryo ari abantu nyine batabikora bitewe n'ubushobozi batabikoresha bitewe n'ubushobozi bafite ariko buri muntu wese ufite ubushobozi cyangwa se n'utabufite bose baba babikunda hari ababitoni nk'uko nyine abantu bose ku isi bakunda imodoka ariko abayitunze akaba agize ute akaba ari bakeya ukumva gusa nyine abafite ubwo bushobozi bamwubita nyine n'ibyo biraka ubwo nyine nanjye nkiterera imbere ntacyo ukeneye kwiga muri ibi bintu uko ngenda nkora namwe murabizi imana urukumva ntabwo puratike niyo ya mbere ubundi tewori rero kwiga tebora hari abantu baba bazi tebora ariko nyine ugasanga muri puratike gushyira mu bikorwa ari ibintu ariko iyo uzi puratike cyane ubundi ni nayo iba ikenewe ku isoko ry'umurimo kuko nta hantu uzajya babwire ngo nzi gushushanya wumva uzatuma njya gushaka umuntu wabyize uhora hano teka ni hano ukorera cyangwa ni hano cyane tu ntabwo uzatuma njya gushaka umuntu wabyize muzane turebe imikorere yawe nawe n'itandukaniro kubera ko ibi bintu mbwira ngo ntabwo wabyize njye ndiyamini ntabwo ndi kubyumva rwose njye ndiyamini ku buryo niba warabyize ntabwo tu ubusanzwe warize mu mashuri asanzwe narize warize wagarukiye nko mu wa kangase kaminuza warahageze kaminuza ntabwo nahageze nagarukiye mu gutyo tu muri segonderi akurumva uko byagenda kose njyewe rega buriya nitaye kuri iki ngiki cyane nicyo nitaye kubera ko kirimo cyane n'ubuhanga bwinshi harimo utuntu twinshi utamenya ukuntu kereka byibura mbashije kubona nk'ifoto ya orojinari wambwiye ko hari amantu zabaguha iriya makaca ishushanyije yayiguhaye cyane uko wabyishyize hari ukuntu nyine byaranje nka amafutike nk'uko nabibabwiye yanshobora no kubikora nyine ufite ifoto wafatiyeho ngo turebe kuko bijya gusa mba nzifite muri telefone muri telefone kameramani se buriya muri telefone ntabwo yaturebera nyine tukamubwira ngo aturebere niba ibyo ntabwo bigoye kuko ngewe abo bantu nimba koko bifuza kureba wenda nk'ayo mapike
cyangwa nawe ubwawe tu ndene kintu muri bukore turajya kuri IG yawe turajya kuri IG yange ruko mfata ifoto ngai huza niyo niyo wakoze ndene ukareba uburyo byestay okay atari IG wambwe ukoresha TikTok ikindi niki na WhatsApp na WhatsApp Tanga nimero yawe ku bantu bumva baguhikiraka cyangwa se ku muntu bumva yagira ikintu amara nyamuneka muje mukunda impano buriya cyane cyane buriya impano muri ino misi na hari abana benshi bafite impano zigiye zitandukanye nyamuneka munaje mureba ukuntu niba dukoze ikintu nk'iki nk'iki ukaba ukibonye hari ubushobozi ufite hari icyo wabitekerezaho nukagende nta kintu uvuze n'inama ziba zikenewe kamubwira uti ntago bishoboye cyangwa se urabishoboye cyangwa se gukoresha ikaramu ukoresha ibica njye numva ngo hari n'abakoresha fera sudi ako ibyo sindabibona byo ntago nabasha wewe uvuge ngo ntago mbishoboye wenda museko nareba ukuntu tubyara irwana abantu bagira challenges zitandukanye sibyo arushobora kubibona akavuga ati biriya ni prank bakoze ni ibintu twamusanzana ariko niyo mpamvu ndi kukubwira ngo ukomeze wikorere n'akazi kawe kugira ngo bataza kugira ngo wenda ni ibintu turi guhimba ni ibintu biva mu maboko y'uyu muhungu nyamuneka biva mu maboko ye no mu bwonko bwe urumva ntabwo ari ibintu atoragura tanga nimero yawe ku bantu baba bifuza kugira ikintu bagufasha ku nama bakugira buri ibintu byose buri aba bikenewe inama ubufasha ibirakase tanga nimero yawe ah ni nimero ni 0790 21 51 52 0790 21 51 52 amazina batubwiye ngo ni ntuza Andrew nibyo nabashije gufata Andrew Arts sibyo bene nibyo nabashije gufata murakoze cyane rero we wari umurikiye naye ndi kumwe na Andrew Arts wakoze cyane ku mwanya wampaye ubutaha nzagaruka nsanga hari ibintu byinshi kabisa nzagaruka ngusure kandi nzi neza yuko abantu bakurikiye igicano hari icyo bazadufasha bazabibona bazabona ibiganiro byawe wari uri kumwe na IBZ iyi ni Infinity Omega Media kora subscribe na sharing ino video kugira ngo igere kure duteze impano z'abanyarwanda imbere ndabakunda cyane.